wakoze subscribe kuri Nyayo TV show na turakora subscribe kingi kingi cyo kuba wakora subscribe kugira ngo tujye tubasha kubona gatanu kuri gatanu. Uyu munsi rero twagiye mu ntara majyepfo nkuko mubizi nabwiye ko tuzaye tushaka inkuru zigiye zitandukanye turaza tubageza inkuru zigiye zitandukanye. Uyu munsi rero murabona ko turi kumwe n'abana bafite ubuhanga buhanitse cyane bakoze ibintu bijyanye n'amatokoma cyangwa se ibitogotogo. Ndagira ngo tuganire n'aba bana ikintu bakoresheje kugira ngo babashe kubona ibi bintu bica nyine ubirebye ubona ni ubuhanga buhanitse cyane kubera yuko hari abantu benshi cyane batashobasha gukora ibintu nk'ibi ngibi. Iyo ubirebye ubona barakoresheje ubuhanga buhanitse cyane. Sinzi rero ubuhanga bakoresheje ko ndabona bakoresheje ibiti bakoresheje icyo bita amahembe ariko amahembe bavuga na amahembe bagiye batema mu biti bakoresheje ikintu kijyanye n'amapine. Amapine nayo ndabona araya mu bundi bwoko sa y'ibiti ariko aye nyuma ndabona barakoresheje ibiti nibajije uburyo bagiye batobora bino biti nk'abana bafite imyaka ingahe biranyobera cyane. Mwakoresheje iki kugira ngo mutobore ibyo biti? Bakoresheje imisumari. Hanyuma mumaze gukoresha imisumari se ibiti mwagiye mubikura kugira ngo bibashe kubyara ibyo bintu mwicayeho? Twagiye tubita mu mashyamba. Mashyamba. None se kugira ngo ubone iryo hembe ufashe yo nijyo rigufasha kuyobora? Ihembe kugira ngo ribone rigondamye gutyo cyo ni igiti watwitse ni igiti wakuye mu ishyamba hanyuma se ubwenge bwo gutekereza gukora icyo kintu byagenze byaje gute ni iki cyaguteye kugikora twabonaga abandi babifite nako tudita cyo reka nibarize uyu nguyu wambaye umupira w'umuhondo ni iki cyaguteye gukora icyo kintu wicayeho cyangwa se igitogotogo wagikoresheje mu gihe kingana iki? Iminsi ibiri. Wagiye gushaka ibiti uwo munsi ubibona uwo munsi hanyuma uje utangira kubitobora ubibyaza mu icyo kintu wicayeho. Hanyuma se umaze kugikora mu rugo bakubwiye ngo iki? Barakubwiye ngo ntugikore. Hanyuma se kugira ngo umuntu akicareho bisaba iki? Ntacyo gusa baragusunika ahantu hamanuka cyangwa n'ahazamuka kirazamuka batagukozeho. Azamuka baragusunika. Ni ukuvuga ngo rero niwe ubonewe umwana niwe mwana w'umukire uri muri iyi karitsiye sibyo? Kubera ko ifitiye icyuma cyawe igenderaho ushobora no kukigenda ku mugezi kikazamura amazi? Ukajyana injerekani y'umwe? Ugiye gushesha ukajyanaho ubugari wamara gushesha ukongera ukazirikaho ubugari bwawe ukongera kwitahira. Hanyuma se wowe ku ruhande aho ngaho mu buzima busanzwe iryo tokoma ryawe cyangwa se igitogotogo kigufasha iki mu buzima busanzwe? Kigufasha gukora imirimo. Iyo mirimo kuvoma. None se ubungu injerekani yajyaho kwere? Injerekani ijyaho. Hanyuma se igihe utwara gute ko mbona ntahantu hariyo ko kwizirika? Tubishyira hano tugatendeka tukabitendekaho. Mubishyiraho ngo mugatendekaho hanyuma rero ugasunika ukizamukira. None se ubungu ntabwo gishobora kugukubita hasi? Ntabwo cyagukubita hasi. None rero ndagira ngo munyereke uburyo kimu bigendaho sibyo? Ngiye kugenda mbafata mba kamera hanyuma munyereke uburyo kimu genda nangu. Buretse mbare njye imbere yanyu kugira ngo video tubashe kuyifata neza. Muramanuka gake gake mugenda mufata fire nyine kwa kundi mubigendaho sibyo? Mumanuke muri kumwe. Ubwo ufashe fire ubwo birahagaze sika muri abahanga. None reka nkwereke rero